Turabasuhuje kandi tubashimiye ko muri kutwumva. Turakomeje muri rwa ruhererekane rw'imigani miremire tubagezaho, aho tuba tugira ngo twungurane inama, twumve icyanga cyari mu muco nyarwanda. Mbere ko dutangira, ndagira ngo mbabwire dukore subscribe cyangwa se s'abonner, muduhe iryo jwi, munasharinge, mutwereke ko turi kumwe mu biganiro tubagezaho. Ku wamaze gukora subscribe, ntukongere kubikora, biba bihagije. Inama rero tugezeho, tugiye kumva muri uyu mugani, turazivoma mu mugani w'umukecuru wahotoye abuzukuru be. Niko izina ry'umugani witwa, umukecuru wahotoye abuzukuru be. Habayeho umukecuru akajya ahotora abuzukuru be. Bukeye amaze kurembya umukazana we, umukazana yigira inama yo kujyana abana be mu rutare akajya abarereramo. Urutare rwari hafi y'iwabo. Bukeye koko ajyana akana yonsaga, urutare ararukingura ashyiramo umwana we, arongera ararukinga arataha. Umugore yaba agiye guha umwana we ibere, akagenda yarugeraho akavuga ati: "Ako mu rutare, ako mu rutare, Rutarama Rwego, uracyariho? Mbese uracyariho?" Akana ko kakamusubiza kati: "Ndacyariho mama, ndacyariho. Ndacurwa n'agacura ko mu gasatsi, ndacurwa n'akandi ko mu gasaya, bya biryamyi byo mu ishyamba byenda kundya, byenda kundya, byenda kundya nawe." Nuko nyina w'umwana rero akongera ati: "Baruka rutare." Nuko urutare rukabaruka, umugore akinjiramo akonsa umwana, yarangiza akagenda. Umugore rero akomeza kubigenza atyo, hashira iminsi myinshi. Bukeye wa mukecuru amenya aho umwana ari. Noneho nawe aragenda no kuri rwa rutare, yivugisha kwa kundi nyina ajya abivuga ati: "Ako mu rutare, ako mu rutare, Rutaramana Rwego, uracyariho? Turacyariho?" Umwana ariko amenya yuko atari nyina, aramwihorera ntiyamwitaba. Umukecuru aragenda. Ku wundi munsi rero, abonye nyina wa wa mwana aje, ajya kwihisha mu gihuru cyari hafi y'urwo rutare. Nuko nyina w'umwana ahageze atangira guhamagara umwana uko bisanzwe. Umwana nawe aramusubiza uko asanzwe amusubiza. Nuko umugore arinjira aramwonsa, amaze kumwonsa arataha. Nuko wa mukecuru abonye mukazana we yagiye, nawe araza abwira umwana ati: "Ako mu rutare, ako mu rutare, Rutaramana Rwego, uracyariho? Uracyariho?" Umwana rero agira ngo ni nyina ugarutse, aramwikiriza, amusubiza uko yasubizaga nyina. Nuko umukecuru ati: "Baruka rutare." Urutare rurakinguka, umukecuru arinjira, ajyana umwana. Amugejeje imuhira, ashyushya amazi, arangije aranzika, arasya. Yasyaga iki? Amasaka. Iyo bugira gute ngo abone ifu yo gukora ubugari aze kumurisha. Bimaze umwanya rero, nyina w'umwana araza asanga urutare rurangaye, ntiyarushya, ahita amenya ko ari nyirabukwe. Nyirashya ati rero, ati: "Nyirashyano yanjyaniye umwana." Araza rero abibwira umugabo vuba vuba, baraboneza baragenda, basanga umukecuru asya. Nuko umukazana wari aho nyine, ari we mubyeyi wabo nyine, umukazana amubwira ati: "Zana nkwakire." Umukecuru ati: "Rorerera." Umukazana arongera ati: "Zana nkwakire." Umukecuru ati: "Sinaniwe yewe." Nuko umugore rero, uko yari asanzwe avuga, arihamagarisha ati: "Ako mu rutare, ako mu rutare, Rutaramana urwego, uracyariho? Uracyariho?" Umwana aramusubiza nk'uko bisanzwe. Nyamugabo wabyumvishe abwira umukecuru ati: "Mbese waretse akakwakira n'iki?" Umukazana arapfukama iruhande rw'ubushyo. Nuko bakebutse ku rusenge, babona igikangara kinini cyane giteretse neza. Nuko umugabo ahamagara bagenzi be, baraza bajya kureba. Nuko inteko y'abantu isandara aho ngaho. Umugabo rero abwira abari bateraniye aho ngaho ati: "Nimurebe ibyo uyu mukecuru yari agiye kudukorera." Abereka igikangara kirimo umwana we, kandi nimurebe dore yari ashyuhije amazi. Nuko ya mazi yayashyuhije bayamusuka mu kanwa ari mu kibindi. Umukecuru arapfa, apfa azize ubugome bwe. Sinjye wahera hahera umugani. Inama twakura muri uyu mugani rero ni uko inabi igaruka nyirayo. Nugira nabi, amaherezo bizakugaruka. Niwitwara nabi, bizakugiraho ingaruka. Bizatuma ubaho nabi, bizatuma uhura n'ibibazo runaka, usanga ubuze epfo na ruguru. Shyiramo akabaraga rero, wihingemo icyiza. Inama ya kabiri twakuramo muri uyu mugani ni uko ugira nabi ukayisanga imbere. Gambirira icyiza ku bandi. Numara kugambirira iyo neza ku bandi, bizaguhira. Ariko nugambirira iyo nabi ku bandi, uzaba uzi neza ko uzagira ingaruka runaka zizaherekeza icyo gikorwa kibi wishoyemo. Mwumvise ibyabaye kuri uyu mukecuru wihekuraga arya abuzukuru be, akiteranya n'abana be n'umukazana we, ariko mwumvishe iherezo rye. Dushyire imbaraga rero mu kwitwara neza. Uyu mugani rero nawe wanditswe na Musenyeri Aloys Bigirumwami, usohoka mu mwaka w'1971 ku Nyundo, mukaba mwabigezwagaho na Biganza Bizira Ubwiko, Indashyikirwa Rwema rwa Ruteratabari, Inkotanyi y'iminega Rwagitinya. Naho utaha, cawu cawu.